Muraho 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 mumeze mute mumeze mute kavuge nti how are you abantu bari muri UK abantu bari mu bihugu bitandukanye mu mvuri imirwa icyongereza nababwira nti mumeze mute abantu bari mu Rwanda ba Uganda ho ndabwira nti muri mutya muri mutya muri mutya aha ubwo rero impamvu mbigenje gutyo cyane cyane n'umwihariko wo muri Uganda tugiye gutegura ifunguro umugabo ni gahunda yo guteka mu gikoni tugiye gutegura ifunguro abantu benshi bifuje kuba bamenya gutegura abantu benshi bagiye bansaba ngo ridutegurire uyu munsi ngiye kuribageza n'umwihariko mu Bugande abo mu burasirazuba ahantu bari hariya za Kayonza kugenda ugakomeza harya berekeza za Kibungo ni ifunguro bazi benshi baryita pan abaganda bo batini kabalagala uyu munsi rero nibyo tugiye gutegura reka nyisere ku mezi neza abantu badukurikiye bari mu Faransa badukurikiye bari Canada mwese ndabasuza kandi ndabizi ko mudukurikira muri benshi by'umwihariko abantu bari mu Burundi ti mumeze mute aho ngaho mu nce za Ngozi abantu bari Kayanza abantu bari Kamenge n'ibindi bice bitandukanye by'u Burundi reka mbifurize kukubwa neza nitwa Isabelle dusenge Imana isomo tugiye kubaha isomo tumbaha buri munsi nta mine rivari icyo mbisabira ni ugukanda kuri subscribe rimwe ryonyine rihagije ntuzajye gukanda kuri subscribe kuri buri video hoya uzakandeho kuri subscribe rimwe ryonyine ubundi wike gukanda ku kazogera kugira ngo video yose ngezeho ijye kugera tujye gutegura rero kabalagala cyangwa se izo benshi bita pan mu buryo bworoshye mu buryo bwa rusange mu buryo umuntu wese yashobora turakenera yego turakenera ifu y'imyumbati harubwo igoye cura kuvuga ndi farini bamwe bavuga bati ndajya kuyigura ifu y'imyumbati benshi aba abanyarwanda no mu bindi bihugu baba bayifite hano ku ruhande murabona hari imineke nagerageje gukoresha imineke ishobora kubonwa na buri wowe wese gusa ufite za kamara cyangwa se ufite ya mineke yindi yitwa Gronishel ushobora kuyikoresha ariko nagerageje gukoresha ya mineke muri mwese yabasha kubona ibi ni byo tugiye gukenera ndibuze gushyiramo na iyi bayita reka mbigishe ntagiye mbigishe disi n'utundi kano bakita baking soda cyangwa se urabona ko ari bicarbonate de soda cyangwa se bicarbonate of soda iyi ngiyi akamaro kayo ikora nk'umunyu ni umunyu uriko uri shimiki abantu bazi igikukuru cyangwa se umunyu w'ingezi reka bari ko mwita bo baba baragiye bakawutunganyiriza mu nganda bituma cyati ntudutese cyoroha bakunda kuyikoresha cyane haba mu migati mu mandazi natwe tugiye kuyikoresha muri yitwa kwita ni snacks ni snack nziza cyane yitwa pandi cyangwa kabalagala nkibusaho kandi abari mu Rwanda muri iki gihe abana banyu mufate neza mubagaburire snacks za didos didos ni ya indi muzi ku izina rya gorilos mwabonye ko uyu munsi ndi mama gorilos ubu ngubu rero ni mama didos muri iyi minsi didos ni mu kazi kose nka babandi reka mubwire ko isaha ku isaha niba ucuruza alimentation boutique ukeneye kurangura hamagara kuri nimero ngiye kukubwira 0782 13 ubundi ujye 44 ubundi wihahire neza snack za didos ku giciro cyiza kandi muri iyi minsi nubwo abantu benshi bari mu rugo ariko didos ni ibiribwa bari mu kazi barakugeraho baziguhe kandi nayo ujya kugura muri butike ujye ubaza ngo izi snack ni didos yego twatangiye rero isomo ryacu ry'uyu munsi tugiye guteka kabalagala aha mu kwitegura rero dufite icyo tugiye gukongeraho uratonora ya mineke uyitonore neza niyo turi babanze tugaponda ntacyo ntazabagezaho rwose izi ngizi nta mpamvu yo kujya kuzigura utizeye n'isuku y'ahantu zakorewe zikorere niyo wanazikundaga zikorere ku giti cyawe abaganda bo bakoresha imineke yahiye cyane kuko niyivamo igipondo kimeze neza hanyuma umuneke wacu turawuponda uraza kubibona hariya ngera nkakoresha intoki kugira ngo ya pati yacu igende neza nta mazi ushyiramo nta sukari by'umwihariko umuntu ufite ikibazo cy'uko wenda bamubujije gukoresha isukari iyi snack wayikoresha cyangwa se pani wayikoresha kuko irimo isukari y'umwimerere dusanga mu mbuto iri sukari yo muri uyu muneke niyo ikoramo nta sukari yindi ushyiramo iyi ngiyi ibihagije rwose umuneke ukawuponda kugeza igihe bubaye uruvange rw'umuneke aha ngaha niho tugiye guhita dushyiramo yafu tugiye gushyiramo yafu yacu dukomeze duponde kugereranya
nizo wifuza gukora ndetse n'uburyo nyine kingana hanyuma rero wa munyu wacu twise umunyu w'ingezi ya gikukuru ukoresheje intoki ebyiri shyiramo kano akakonyine karahagije kuko shyizemo mwinshi ushobora gusanga byabaye nabi wakarabye intoki n'amazi meza n'isabune wakarabye intoki tugiye noneho gupfondesha intoki zawe umuneke ifu y'imyumbati ni unga wa muhogo abaswahili niko bavuga tazagira umuntu bana bipona wicu kagira ngo ni ifarini harya mu ruganda byose bayita ngiki unyibutse kwanza ariko babivuga hanyuma iyo ubonye igipondo cyacu kidafashe wongeramo agafu kugeza igihe igipondo gifashe niho ukora pani kazi imeze neza cyane kabaragara unga kaunga ya muhogo kayizana ku meza kugira ngo iponde pate ishe cyangwa se inoge nayimvuze ngo ishe pate inoge abona ko pate yacu yanoze hanyuma tugiye kuyikaraga tubona uko tubona yakabaragara yacu ya pani yacu tugiye gukaragira urashyira agafu gato gakeya kugira ngo ubone uko ukarageraho ukoresheje ruro cyangwa se icupa abizi ko gahunda ari ugukoresha ibintu byoroheje kandi ugakora ikintu cyiza rwose urakomeza ugakaraga ya pate yacu kugeza igihe wumva umubyimbo wakabaragara wifuza aho ugeze ukaraga rwose kubona urugero rwa kabaragara wifuza nyine mu mubyimba wayo ukurikizaho gukata turakata twifashishije igikombe n'igihe wakoresha umufuniko biterwa uko ngakata gutya neza ku hano ku muzenguruko w'igikombe niko kaza kangana yenda rero uzikata gutya kabaragara ntabwo ziba zimeze nk'amandazi ziba zimeze gutya nk'uruziga iyi ni imwe ugakomeza komeza rwose tuba dufite rege ibikoresho byinshi byahani iwacu bitagoye ariko ugasanga biratugora twayaguha ahandi nyamara tubyifitiye hanyuma rero iyi pate yagiye isigaramo gutya hagati ukagenda uyomuraho nayo turaza kuyiponda tuyibyaza izindi kabaragara pani murabona ko pani iragenda igumaho gutya nyine turaza kuyomoraho tugiye kugira izi ngizi mubona ni karabani ndababwira nti hari igihe utangira kuvugishwa bitewe n'ahantu ugeze muri cya gihe noneho tugiye guteka kugira ngo zize gushya ziryoshye neza zamaze kuboneka ariko ntizirashya tugiye gukurikizaho etapi yo kuziteka rero ntabwo uziteka nk'uko wateka umureti buya cyangwa se kwa ya tekinike njya mbereka yo ku isafuriya turaziteka nk'uko wateka mu mavuta watekamo amandazi nk'uko mugiye kubibona karibu mu gikoni isafuriya washyizemo amavuta ateka za pani zacu yamaze gushya neza igikurikiraho ni ukugenda ufata imwe imwe ushyiramo witonze rwose ubundi ukaza guhindura kugira ngo uruhande rumwe rudashirira ubundi rutarashya nk'uko mubibona ndi kubigenza rwose guhindura buri ruhande bacunga kugira ngo zidashirira nk'uko nyine uteka amandazi kugira ngo adashirira bisa urabona ko hano hari hagiye gushirira uruhande rwawe ruri hasi ugenda ugaragura uruhande rumwe rwashya iyo zihindura ibara ubona ko zahinduye ibara nyine nibabwiye rero kuziteka bisaba akanya kandi bisaba kugenda uhindura buri ruhande kugira ngo rudashirire nk'uko mubona ndi kubigenza
kugeza igihe ubona byahinduriye ibara kandi nawe ku jisho ndetse niko uri gukoresha uba wumva ko yakabaragara yacu yahiye neza ngo uri kubona ko impande zimwe na zimwe zahiye icyo dusigaje ni uko isa neza none igashya neza nk'uko nza kubibereka Pane zacu ikigero zigeseho zahiye kandi zahiye neza cyane rwose ngo murabibona no ku jisho rwose uri kubona ko pane yacu imeze neza isigaye rero ni ukuzarura tugategereza ko zihora kandi tukajya kwiga rya somo n'abwinsoreza uburyo byo kwiga ukuntu ziribwa Pane zacu cyangwa se kabaragala zacu zamaze gushya ndetse wategereje zirahora kugira ngo udashya intoki hanyuma rero tugiye kuzirya nkibutse ko kugira ngo zikore zimere neza kandi zibe ziryoshye ni uko ngiye nakoresheje ibikoresho ushobora kubona uwo ari we wese ushobora gukoresha ya mineke mito ya kamara niyo ifata neza ugakora pati ubona ifashe neza ndetse byanashoboka ufite agacupa amandazi gacyo kongeramo kugira ngo zibe zoroshye hanyuma rero pane zacu murabona zoroshye abazimenyereye rwose abantu baba hakurya iriya mu burasirazuba abantu baba muri Uganda kugira ngo nuko uko ziba zimeze imbere ubwo abantu bari kabarondo mbonera wo kubasuhuza ubuka ari turatifitiye imineke n'ugwenda utaba ufite igitoki ngo utabuke ushobora kugura 50% ugakora utu snacks tuza turyoshye cyane aha ngira ngo mwabibone ko bategura rero pane cyangwa se kabaragala ntuzongere guhendwa n'icyo mpora mbabwira buri gihe ngo ntuzongere guhendwa kandi ibintu wabasha kubyikorera ukabikora by'umwimerere ukabikora nta zindi mbogamizi zijyanye n'ubuziranenge buye nazo nakoze cyane rwo kubana nanjye kuri uyu munsi reka mwibutse rwanda kuri subscribe niba utarabikora ikindi kandi wagize ikibazo cyangwa igitekerezo cyifuza kuri video maze kuwukorera ugire wa munsi handitse comment ubundi utange komantere nzanye isoma ndetse nanagusubize nitwa Isabelle dusenge imana ubuzima buzira umuze